Ibi byiza kuri mwe mu kuri SKYTV RWANDA. Of course ngiye nitwa Plat wa Nyamarizere kumeze neza cyane kandi wakanze subscribe kuri ino rubuga rwacu kugira ngo ubone buri kimwe cyose ariko cyane cyane byumweru ko impano nshya. Umunsi ku munsi tukuzana new talent ariko now we jump in the gospel. Umunsi twagiye muri gospel niyo mpamvu twazinye na guitar kugira ngo buriya biryoha yuriye indyo yuzuye bana kurya ibintu bicagase. Umeze mute? Fresh cyane. Umeze neza. Umeze neza cyane. Ukabera w'Imana ari mu rwanda. Nibyo rwose. Umeze neza. Kandi turabona Imana iturinze. Turashima Imana. Mese mwe nanyi mwankize mu mwuka binyuze mu majwi n'ibicurangisho byanyu. Yes. Nzongera kucyo yavuze. Nzongera nawe yabwiye. Kuko Imana atari umuntu. Iyo ivuze biraba yategeka bigakomera ifite ijambo rya nyuma kuri njye isi yuzuye ibiteye ubwoba n'ibiduca intege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya isi yuzuye iteye ubwoba n'ibiduca intege umwijima utuma tutareba imbere iyo tujya nzogera ku cyo yavuze nzogera naho yambwiye kuko Imana atari umuntu wibeshye iyo ivuze biraba yategeka bigakomera iyo ifite ijambo rya nyuma kuri njye. Wow. Sasa kuki mwahisemo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana? Impamvu twahisemo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana. Pawulo yanditse yarabwiye arabwira ngo yaturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu kugira ngo tuyigenderemo. Iyi Imana yiteguriye kera kugira ngo tuyigenderemo. Turi kugendera mu murimo y'Imana, Imana yateguye. Twaravutse rero dusanga Imana yateguye uyu murimo. Idushyira muri iyi firidi yo kuririmba no guhimbaza Imana kugira ngo imitima iguye umwuma yongere yururuke. Ukoresha amazina mu izina ry'ubuhanzi. Nkoresha Olivier Sindayihevu. Tukaba turi kumwe n'umugitarist. Yes. Amazina yawe. Amazina yawe abenshi bazi solution ni ryo zina ryanjye rizwi. Gusa amazina yanjye y'ababyeyi ni Josué niyo murengezi harabanze kuri Joshua harabanze kuri Josué harabanze kuri Yosua ya nuko nguko rero nari nirinze kubabaza amazina mu butara mutarigaragaza muri ubwo buryo bwanyu kubera ko hari igihe ubaza amazina nk'umuntu ukahita wumva afite nk'izina ry'ikimotari. Sasa ibi bintu byo ku byo gukora ino art ya yo kuririmbira Imana wowe mu busanzwe bigufasha iki? Akenshi nuko ndabikunda iyo ndirimbye nkahimbaza Imana nkaramya Imana nkumva ko ari iri hejuru n'ikintu kimfasha cyane nkumva meze neza ndanezerewe nkasabana n'Imana. Yes. Olivier bamwe mu bantu bakubonye bwa mbere uririmbira mbere y'amateraniro n'iki kintu bakubwiye umva kigukoze ku mutima? Ikintu bambwiye cya mbere bambwiye ko ubutumwa mbaha bwururutsa imitima kandi hari icyo bubamarira kandi ko ari bwiza bufasha imitima yabo numva ngize courage yo gukomeza kandi barambwira ngo courage komeza mane muri kumwe rwose numva ntabwo nacika intege yo gukorera Imana. Sasa umuntu navuga ngo uririmbira n'Imana uko byasa kose abasenga ni irihe somo ry'ubuzima ufitanye n'Imana yawe?
hari umuririmbyi yaririmbye aravuga ngo njyewe na Yesu dufitanye amateka akomeye. Ngo amateka y'urugendo nagendanye nawe, nanjye njye na Yesu dufitanye amateka menshi cyane, ariko mu mateka yose nabonye agira neza, nabonye aruhura imitima, nabonye ateza umuntu intambwe imwe akamuvana hasi cyane akamugeza ahandi hejuru cyane. Kandi rwose ni umugabo mwiza, ni inyangamugayo. Byiza, byiza. Solution, gucuranga gitari wabitangiye ryari? Ntabwo ari igihe kinini cyane gishize, nko guhera 2014 ndumva aribwo natangiye gucuranga gitari. Mbyiga mbikunda ariko nafite uburyo ngenda mbimenya gake gake, ngira abantu bamfasha ndabyiga kugeza ku rwego ncurangaho ubu ngubu. Kuva 2014 ndumva aribwo natangiye gucuranga gitari, kandi nizera ko Imana izamfasha. Ari ijambo ryo muri Bibiliya, Imana yigeze kubwira Gideon ngo genda uko imbaraga zawe zingana nanjye nzabana nawe. Iryo jambo rero ndigenderaho cyane kandi nkumva binyubatse nkananezererwa cyane. So ntago mfite gushidikanya ko nzageraho Imana ishaka kongera bizakunda. Byiza. Ese noneho mu busanzwe muri inshuti? Ya, turi inshuti cyane rwose, turi inshuti cyane. Sasa niyo ndirimbo muziranyeho cyane, mujye muririmba mukavuga ati ndirimbo rimwe mu ndirimbo duhuriraho twese tukaba tuzikunze. Izindi mana ntizigira imirimo, ni wowe wenyine uhambaye. No kuva kera wakoraga imirimo, na wagukoreye ngakorwe n'isoni yikorera amaboko. Oya, nawe nawagukoreye ngakorwe n'isoni ngo yikorere amaboko. Oya, nawe nawagukoreye ngakorwe n'isoni. Uri byiringiro byawe bakwizera, Yesu urahambaye. Wowe nyesha byose nifuza, Yesu urampagije. Ni wowe nshuti y'ukuri itagintererana, ni wowe nshuti y'ukuri itagintererana. Uhaza kwifuza kwanjye ni wowe nangira, uhaza kwifuza kwanjye. Haleluya, ni wowe nambaza. So muri navuga ngo si njyewe, sindibuze kuvuga ngo mufite impano ahubwo mufite umugisha wo kuba mukora ibintu mukunze. Kugira impano ni kimwe no kuyikoresha cyangwa se ukanayikunda. Abantu tugira impano ariko ntitumenye ko izo mpano tuzifite cyangwa se tuzikunde tunazibyaza umusaruro. Kuba muri inshuti, kuba muri abavandimwe, bibafasha iki mu buzima bwanyu bwa buri munsi, cyane cyane uno murimo wo kuririmba indirimbo zihimbaza Imana? Cya mbere icyo bidufasha, bidufasha guhuza imitima. Niba tugize igitekerezo tukagihuza kandi tukacyegeranya, kikabyara umusaruro munini. Kandi ikindi bidufasha guhura tugasenga, tukinginga Imana ikadushyigikira, kuko uyu murimo ntabwo wawukora udasenga. Ubuzima bwacu ni ugusenga kandi Imana yacu irumva. Twagiye tubona byinshi, twagiye dusengera Imana ikabisubiza. Icyo kintu rero kuba turi inshuti biradufasha cyane. Wari uzi n'ikindi? Wari uzi ko nk'iyo njye uvuze ngo bidufashe iki kuba turi inshuti, njye hari igihe mba nicaye nta position ndimo, njye kumva ngumva Olivier arampamagaye, hello bite, meze neza, umeze neza? Nkavuga meze neza, kandi numvaga ntago nzi ukuntu meze, ariko kuba nyibukije, kuba nsuhuje akanyibutsa umeze gute, mpita nitekerezaho nkahita menya se meze neza, si meze neza, meze gute. Rero hari ibintu byinshi bidufasha kuba turi inshuti kandi z'umumaro. Yes. Sasa power solution, ni hano
ibihe wagezemo gatakambira Imana cyane. Gatakambira Imana. Byari bimeze bite? Umunsi umwe nicaye ndi mu ntekereza nigaga mu wa gatandatu secondaire. Nibwo natekereje ndavuga ese nange nzakora exeta nk'abandi. Icyo kintu cyonyine ni byinshi umuntu aba yaranyuzemo ariko icyo kintu njya nkibuka ngongera nka kigarura cyane. Nari umuntu wikundira gucuranga inshuro zose nabaga nasohotse ikigo nigendeye mu miziki. Ya ariko byaraje nyine ndibaza sinanjye nzakora exeta bizagenda bite. Byatumye rero nsenga Imana ndavuga ni Imana ndakwinginze numfasha bikagenda neza bikagenda kunuko nkabona bibirabaye nzashima izina ryawe. Rero icyo gihe ibyo bintu njya byibuka cyane cyo bihe bya mbere mba numva nashimira Imana ko nacanyemo nayo muzima bwa secondaire. Yes. Sasa Olivier ni ryari wowe n'Imana yawe wari urimo urahita kambere ubwira ati Mana ahangaha nabwo ntamukije ahangaha ujya sa kose urabusobanuye ikindi kintu kirenze kuri njyewe. Ndabyibuka rimwe nari ndahantu mu isoko hanyuma nacuruzaga imyenda ngiye kumva hari nka saa tanu n'igice ngiye kumva numva umugongo wanjye uracitse. Nari naje nigenza mfite n'imbaraga zo kugenda ariko nasubiye mu rugo ntagishoboye kugenda. Naragiye ndaryama ndyama ibyumweru bitatu ndwaye ndi hafi yo gupfa. Muri ubwo burwayi bwose nari ninginze Imana ndayibwira ati Imana mbabarira umfashe umvane hano kuri iki gisasiro cy'ubu burwayi. Imana yaranyumvise irankiza murabona ko ndi muzima kandi ndi rwose nagiye ako nakantu gatoya ariko niko gahise kaza ni byinshi ariko icyo nicyo gihise kiza ku Imana yankijije. Ubwo burwayi bwose nari maziranye igihe Imana irabukiza kandi ubwo bundi bwose ndi muzima umubiri wanjye ni muzima. Impamvu mbaje iki kibazo nuko umunsi ku munsi dutura tugira ibyifuzo byinshi buri munsi dutura Imana yacu ariko akaba hari igihe cyangwa se ibihe bidasanzwe uba ugomba kumva noneho yamarira wariraga uri gusenga yamagambo akurishaga uri gutanga icyifuzo cyawe aba aremereye sibyo kandi icyo kintu kikaba kigomba kugusigara mu mutwe byagenda kose. Okay, ikindi kintu nongeye hageraho ako kanya uryamye kuri ubu buriri umunsi wa mbere iminsi irindwi iminsi igera ubwo urumva n'ibyumweru bitatu urumva ibyumweru bitatu ubwo byageraga ku minsi hafi 20 n'ingahe 21 uryamye ni irihe jambo yumvaga utagomba gucika intege kubwira Imana yawe ko gikwishyizeho amaboko wumvaga bitagiye kurangira? Oya, ntabwo numvaga ko bigiye kurangira kuko numvaga mfite ibyiringiro by'uko Imana indi bugufi kandi yarazaga ikampumuriza naba ndyamye mu nzozi rwose nkabona ndi kumwe nayo muri iyo minsi nubwo umubiri wari ubabaye ariko numvaga ubugingo bwanjye ari buzima numvaga meze neza nta kibazo. Aka kanya wowe solution ukimara kumva ubwo buzima bwa Olivier nihe ndirimbo n'umwembe ishobora kukuza mu mutwe ushobora kongera kuvuga ati aya mashimwe nanyuza muri ubu buryo bitewe n'ibintu Imana yagukoreye? Amashimwe n'icyubahiro nibyo umwana w'Imana ishimwe ndetse no guhimbazwa nibyo wameneye amaraso. Amashimwe n'icyubahiro nibyo umwana w'Imana ishimwe ndetse no guhimbazwa nibyo wameneye amaraso. Nawundi nambaza atari wowe wamene y'amaraso atari wowe wamene y'amaraso. Solution. Ibihangano ukora nize feedback umaze kubona kuri cyangwa se
ku bantu bamaze kubona ko uri talented ni izihe message ukunda kubona kubera ko wenda nta ndirimbo zanjye mfite kuri YouTube ntago ari byinshi cyane ariko abantu nandikira nkunda gukora umurimo cyane wo kwandika gospel even secular rero abantu banzi ko nandika byari byo byose bambwira courage kandi bizagera kure rero feedback ni nyinshi barambwira bati urimo neza byinshi cyane mugenda mumbwira abakunzi mwese mudukurikiranye ndabishimira cyane yes umva iki kintu cyatuma ibi bintu bihagarika mbihagarika wowe nashobora kureka umuziki muri rusange ariko nago narekera kuramya Imana no guhimbaza Imana niyo uko byamera kose nta kintu cyamagarika kuramya Imana kitarurupfa sasa ibi bintu bikuryohera gute Olivier biranyohera cyane kugeza ubwo mba numva nta kintu na kimwe cyantandukanya n'urukundo rwa Kristo yaba ari amakuba yaba ari ibyago yaba ari intambara yaba ari kwambara ubusa nta kintu na kimwe cyabasha kuntandukanya n'urukundo rwa Kristo muri urwo rukundo mba numva nuzuye imbaraga kandi izo mbaraga zimpesha kumva ko ndi umwana w'Imana niyo mpamvu rero mba kuba kwitwa umwana w'Imana ari akantu kajya kabaho iyo umuntu yiswe umwana w'umuntu ukomeye arubahwa agahabwa icyubahiro hari naho ashobora kunyura adakomanze ariko njyewe kumva ko ndi umwana w'Imana icyo kirampagije sasa ukimara kumva ko wakoze amahitamo meza kuba wagicurangira indirimbo zimbaza Imana wagiririmbira Imana ikintu cya mbere uwitaho ni iki muri uwo murimo wawe ikintu cya mbere numva kigomba kuba kugira ubusugire bwacyo ni izina ryanjye murimo w'Imana ntirizajyeho umugayo ntirizajyeho amateka mabi mu murimo w'Imana icyo kintu cya mbere mba numva kiri imbere kurinda ubusugire bw'izina ryanjye yes umva uzakora iki kugira ngo ibyo bintu bikunde ikintu nakora kugira ngo ibyo bintu bibeho urumva cya mbere n'ubunyangamugayo icyo kintu cya mbere nacyo kibihatse byose ubunyangamugayo biba bihagije Olivier umuvandimwe wa solution avuze iki ku muziki wawe no mu buzima busanzwe avuze ikintu gikomeye kuko naringiye kuvuga ijambo rikomeye ariko reka ndivuge nari mvuze ngo numufasha mwiza n'umujyanama mwiza aranyunganira mu bitekerezo ndetse n'ibindi bintu byose umuziki wanjye asobanura ikintu kinini rwose kugeza ubwo kumutakaza naba ntakaje ikintu cy'agaciro okay solution ubaye ururaruka wararukira mu ki narukira mu muziki niyo droge yanjye yes se kuba noneho umunsi wawe wiganjamo umuziki noneho uhimbaza Imana ingaruka nizihe njya reka mvuge akantu ejo kigeze kumbaho nari ndahantu nkorera umumama yaraje asanga nari ndi kuririmba nakeka ririmbo kavuga ngo mana uri mwiza horera cyane noneho yaratangaye aravuga kubona umuntu w'urubyiruko iki gihe uririmba ngo mana uri mwiza nyine ni challenge nabonye rero ndabikunda cyane kandi ibyo bintu bimpa courage bigatuma nyine ntago navamo ntago nabireka ntago wabireka turukagana ku musozo w'ikiganiro gito tugiranye na karirimbo umva umuntu ubu ngubu wacitse intege cyangwa se ushobora kuri makuba cyangwa se niyo ndirimbo ushobora kuririmbira umuntu ari wese muhuye njyewe iyo numva nahita muririmbira hari iyo mparaye muri iyi minsi iyo twakoranye n'umuvandimwe wanjye Olivier iriya none twe twaririmbye ariko niko kantu muri iyi minsi ndagaharaye kavuga ngo izindi mana nizigira imirimo ni wowe wenyine uhambaye no kuva kera wakoraga imirimo
na wagukoreye ngo akorwe n'isoni muyikorera amaboko oya nawe na wagukoreye ngo akorwe n'isoni ni wowe shuti y'ukuri itagi intererana ni wowe shuti y'ukuri itagi intererana uhaza kwifuza kwanjye ni wowe nambaza gendana nanjye mwami nde kure uri namwe yose ne uri namwe yose ntera nyoborwe na gendana nanjye gendana nanjye nde kure uri namwe ntera uri namwe yose ye kazi cyane sasa umuntu ukubonye bwa mbere niki kinamubwira umuntu mbonye bwa mbere wenda reka mbanze mbibwire bihagije solution ni umuntu n'umusore ukunda imana cyo cyambere ndi humble abantu bose turavugana nta kibazo kandi mbinshuti ya bose iki kintu cyambere nababwira hanyuma ibindi mwakurikirana ibangano byacu kuri cyane ya Olivier ni sindaheba Olivier nje nkorera kuri Vox TV bazagiho bazayibona Vox TV ibintu byanjye byinshi niho biri kandi ikindi abantu bajya badukenera dukora mu bukwe turimba mu bukwe turimba mu bitaramo bitandukanye badukeneye batubona kuri izo social medias zibabwire rero social medias solution kuri Facebook kuri Instagram solution Twitter solution na WhatsApp niba ngombwa ndaza kwibabwira nta kibazo 078 13 7 5 5 7 4 sasa wowe n'ikintu kinabwira umuntu mbonye bwa mbere hari ijambo numva nabamubwira namubwira ngo nitwezwe kuko ubwami bw'Imana buri hafi duhore dukenyeye kandi amatabaza yacu yake kandi nanone namubwira ko gukorera Imana nta gihombo kirimo ntabwo Imana ari umukozi ari umukoresha udahemba Imana ni umukoresha mwiza iyo umwana ari mu rugo ahabwa ibyo mu rugo byose So ni SKYTV RWANDA tumaze kugirana ikiganiro na Olivier ndetse na Solution twagiranye ibihe byiza twaririmbye Imana ndetse batubwiye na bimwe mu bijyanye n'ubuzima bwabo mu bijyanye no kuba n'ubuhanzi bwabo ariko by'umwihariko mu ndirimbo zihimbaza Imana wowe ni iki gitekerezo wabaha ese wowe ubabonye bwa mbere ubabonye gute ese wowe wifuza kuba wabashyigikira bakubwiye hano wasanga bimwe mu bikorwa byabo ndetse n'uburyo wabo bonamo nge nitwa Plati wa Nyama nizere ko twagiranye ibihe byiza kandi subscribe ndetse utange n'ibitekerezo yaba ku ndirimbo ya Olivier ndetse n'ibiganiro tugirana umunsi ku munsi cyacu ndabakunda cyane.